Nyiransabimana Consolata niwe wamenye bwa mbere makuru y'uyu muziranenge wari ugiye kuvutswa ubuzima na nyina, ubwo yari agiye ku bwiherero mu masaha 12 za mu gitondo akumva umwana w'uruhinja ari kuririra mu musarane. Uyu mukobwa ngo nawe yahise asubira inyuma yirukanka, niko guhuruza ababyeyi be. Nge nitwa Nyiransabimana Consolata, akagari ka Simbwa, umurenge wa Kabarore, umudugudu wa Ruhuho. Njyewe nagiye muri toyi mu gitondo mayi, ubundi numva kana karimo kurira, nuko nanjye ndeka kunywa, ndangije njya mpita nza mu nzu mbwira mama ngo ngo muri toyi harimo umwana urimo kurira. Ubundi mama nawe arahaguruka, ubundi nawe abwira papa ngo uzi ko muri toyi harimo umwana uri kurira. Ubundi arangije na papa arabyuka ahamagara umuturanyi we, ubundi aravuga ngo nagara ibiceceka ngo reka nze amanze yabwira abantu abayobozi. Nibyo ngibyo. Uyu mwana w'umukobwa wari ugiye kwikora mu nda, ababyeyi be ndetse n'abaturanyi be bavuga ko ngo batari bazi ko yari atwite, ariko ngo ubwo babikekaga ndetse ngo bakagerageza no kubimubaza ngo yabukaga inabi akababwira ko nta nda afite, dore ko no mu gihe uyu mwana yari ari kuririra mu bwiherero nabwo ngo yari ataremera ko ari uwe. Wapi nabyo kwa itoze? Nabyo kwa itoze, ubwo abantu nibo bajyaga bavuga ngo umwana wa hano ngo afite inda, twajyaho twamubaza akavuga ngo nimunera umwaku ngo ngiye ngo nanda mfite. Ubwo rero mu gitondo uramwana w'umukobwa agiye muri tuwarete yumva umwana arimo ararira, turahindukira turaza turamubaza, se mwana we ko bavuga ngo ufite inda, ni wowe ushobora kubakoze biriya bintu? Umwana w'umukobwa aravuga ngo ngiye mwanereye umwaku ngo ndabiyamye, nibyo bintu ninde babwiye ngo umwaku muzawunera mugereze hehe? Nuko nyine turagenda turavuga, nuko nanjye ndavuga ariko se umuntu iyo yabyaye ko ku maguru cyangwa ahantu yabyariye ko ari ibimenyetso bihaboneka, mwaje tukareba dufata itara kuko bwari bwake nka saa 12 tujya mu nzu aharyama turareba, kuko nawe hari umwenda yambaye utukura ahita wiyambura duhita dukeka ko ari we. Abagabo bakamubwira ngo zana tugusuzume ngo tukugarike turebe ko ari wowe koko. Umwana w'umukobwa akavuga ngo mwe ngo mwumve hejuru ndabiyamye, bajya mu nzu baraguma baramwegera ababyeyi barebye basanga niwe wabikoze. Twabonaga ari umuntu ariko mu byo kugira inda yarahindutse abanabi, tugumye kumukurikirana nyine nkatwe bakuru nk'uko namubwiraga nti aho wabyariye nihe ngo tuharebe mu gitondo kare, aranga twamubwira akadukabuki urebye yari afite ubukare bukabije, sinzi uko yabaye. Ubundi yari umwana duturanye ari mwiza ariko ubu yarahindutse, yari ameze nabi, sinzi uko akora. Abaturage batandukanye batuye muri aka gace bababajwe bikomeye n'umwanzuro wafashwe n'uyu mukobwa, ndetse bagasaba ko inzego zitandukanye ngo zanabimuhanira bigatanga isomo ku bandi. Iyo rero ni amahano yakoze kugira ngo agire umwana, mbese uwo nguwo n'umwicanyi, nk'umwicanyi cyane rwose, n'umwicanyi. Kubyara umwana ukamuruha se, urumva ari byiza? Maze rero ni amahano yakoze, ubundi nibamujyane nde akwiriye gufungwa. Ubwo aba yaretse umwana akamurekera aho ngaho, abakwanga kumuraruza akabareba baba barabicanye, none ubwo ni wowe wakoze ubwicanyi. Ubwo rero kuva yagiye mu bayobozi mu mategeko bamutegeke kugira ngo adahane abandi bantu urugero rubi, kuko bamurekeye aho n'abandi n'undi yavuga runaka ko yabikoze yabaye iki, reka nanjye nimubyara mwice nzabaho. Ubwo rero yabahaye abandi bantu urugero rubi, agatuma abana bo muri uru rugero ntituzagira abo tubona. Inzego zitandukanye twagerageje kubaza niba koko uyu mubyeyi ashobora kuzava kwa muganga agakurikiranwa ntibyigeze bidukundira, gusa Tuyisenge Inosa ni umujyanama w'ubuzima muri uyu mudugudu nk'umwe mu bagize uruhare mu kujyana uru ruhinja kwa muganga, avuga ko hari amahirwe menshi yo kuba ruzabaho, ariko nanone akavuga ko ku rundi ruhande hari isomo bibasigiye. Izina ryanjye nitwa Tuyisenge Inosa, abantuye muri uyu mudugudu wa Ruhanga ndi umujyanama w'ubuzima. Ndangije nanjye ndazamuka nza kubafasha, biba ngombwa ko dusenya ubwiherero. Tumaze gusenya ubwiherero twoherezamo umuntu, umwana mukuramo tumukorera ibi bya mbere by'isuku by'ibanze, umwana turamwohereza kwa muganga. Umwana ukurikije uko twamubonye umwana ashobora kubaho, yari ubeho kuko twamutabaranyije, uko twamukuyemo, uko twamugejeje kwa muganga, ndumva nta kibazo umwana ari bubeho. Isomo dukuyemo rero ryakatuye isomo nk'abajyanama ariko n'ababyeyi nabo twari turi kumwe nabo byabababaje, ari nacyo twabashishikariza tubaga ati mutangire amakuru ku gihe, mukurikirane niba uri umuntu amenye ngo kwa runaka hari umubyeyi utwite, hari umwana utwite, ku buryo wenda
ariko kujya nibura tushaho kujya duhanahana makuru nabo badufashe kuko tujya tugira imbogamizi z'umudugudu munini amakuru yo batadufashije natwe amakuru ntagatugeraho igihe uyu mwana muri uyu mudugudu abaye wa kabiri uroko wakuwe mu musarana atarashira mu mwuka dore ko ngo no mu mwaka ushize hari undi mwana wataye mugenzi we mu bwiherero ariko nawe kubwa amahigwe ngo baza kumukuramo agihumeka naho uyu mwana ndetse n'uyu mubyeyi bose bari boherejwe ku bitaro bya Kibondo ngo bakomeze gukurikiranwa gusa ubwo twatunganyaga iyi nkuru twaje kumenya ko bahawe indi transferi ibohereza ku bitaro bya Ngarama kugira ngo yabo uyu mwana ndetse n'uyu mubyeyi ubuzima bwabo bukomeze kwitabwaho n'abaganga Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Wase koko ubundi abakimanuka ari yasekibe ushaka kwana bazimu barimo gose umva tarabazimu koko umva ni nyagasani wenyine ugomba gukora imirimo Iyi manuka yafuso yari ifite plaque RAG 586E yarivuye mu makaho mu murenge wa Jabana mu muhanda Karuruma bwera mvura aho bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko kubura feri kw'iyi modoka ngani n'umushoferi yabigize mu ruhare ngo bitewe n'uko yaragiye gusana igikuta cy'inzu yagonze hano mu makawa ngo ubwumvikane bukabura hagati ye n'ense na nyirinzu yagonze ibyatumye umushoferi yivumbura ngamanuka yiruka biza kurangira imodoka ibuze feri igonga batari bake umushoferi amanutse aturutse mu makawa harahantu yagonze urukuta ubwo yaragiye ajyanye n'amatafari ajyanye n'abafundi bo kugira ngo bajye kohasana ahubwo ubwo banyira aho hantu yashenye banga kumvikana baramubwiye ati twe byo dushaka n'uduhingurane ibyo wangije ubwo rero amanutse yivumbuye amanukanye n'abafundi sinza aho yarabajyanye ubwo yarabashubije aho yabakuye kuko iwe umushoferi n'ubundi asanzwe hano muri karitsiye ni asanzwe akorera na hano arafite cyane noneho ubwo rero ageze hararuguru imbere y'iriya kuri Arumoni atangira kubura amafera atangira kujya agenda ajya mu ruhande rumwe yongera ajya mu rundi abantu bose twari turi hano hepfo abantu bose bavuze induru ati igiye gukora impanuka irakamyirica abantu benshi cyane igeze hano rero imbere y'iki gitaje bari kubaka inyuma y'iyi stasiyo bahagaritse itangira kugenda none ifata mu mpande zose nibwo uriya mumotari upfuye we yaje kuko yapfuye bamuvanye yarangije gupfa we byarangiye ubwo ageze hano rero imbere ya kino gitaje bari kubaka yatangiye kwitambika nibwo ihengamye kuriya ihita ikubita urubavu hasi ariko igenda isunika abanyonzi itwa umunyonzi wa mbere we basanze kabini ariyo yamuryamyeho ku maguru nawe sinzi ko adashobora kugira ikibazo wenda amaguru ashobora no gucika kugira gato ibigiye mu isoko yari kwica abantu benshi cyane aha kandi umutandi boyi wari uri kuri iyi puso nawe ashimangira ko babuze feri bageze ahazwi nka Harmoni ngo umushoferi agakora uburyo yashaka hayegeka bikanga bikaza kurangira agonza abaturage umwe muri bo ngo agahita atakariza ubuzima naho abayede bari bayiri hejuru bagiye gusana inzu yari yaragonze nabo bagakomerekera muri iyi mpanuka nitwa Tuyisenge Masudi narindi muri iyi modoka dukatikone hano kuri Arumoni niba ari tuvuye haruguru aho bita ku kigaraje imodoka imaze gukata ikoni niba ari feri ibuze niba ari iki sinzi tekinike ibayeho imodoka iratwirukankana ubwo tubuze uko tubigenza umushoferi ashaka yegeka ahabonye nibwo tumaze kugonga uyu mumotari n'ura munyonzi n'abari bayirimo bangiritse umushoferi turamubura yitwa Majyambere Valence n'utuntu twaye turimo bari bagiye gusanisha ahantu hano haruguru wumvaga imodoka hari ikibazo ifite se mbere hose harimo ikibazo imodoka hari nta kibazo numvishe kuko aho nyigiremo nta kibazo njye nasanze ifite abaturage babonye iby'iyi mpanuka bashimangira ko muri uyu muhanda Karuruma bwera mvura ngo hashobora kuba harimo abazimu ngo dore icyo babishingiraho nari ndi gukubura mbona nyine imodoka iraje ikubita amapoto yari ari hano yita igonga ibibati mbonera ikarazi yisigwa mu muhanda hariya niko mbibonye ubundi shoferi ahise avamo arirukanka anyuzeho arimo kwirukanka noneho abantu bahita bavuga ngo yari icitse feri ubundi bavuga ko impanuka ari yasekibe ushobora kubona n'abazimu barimo mushingira kuki muvuga ko hashobora kuba harimo abazimu muri uyu muhanda mwese ko buri kwezi habera impanuka hano ruguru yari nk'abaye mu minsi yashije
iraza igonga amazi y'abacuruzi yari hari abantu barakomereka kubwo nta muntu wapfuye mu minsi yashije nanone yongeye kuba imodoka igare y'igare iramanuka rihita gitera hejuru y'inzu hapamo umuntu babiri yari ahetse n'umuntu uza n'umunyonzi nawe arapfa kose numva atari abazimu koko mu by'ukuri ikamyo yamanutse isa nkaho yabuze feri noneho shoferi nkaho yakayurije mu isoko arayikata bamwe yabisha hano bambukaga mu muhanda w'amaguru nkuko bisanzwe bo bari bazi ko wenda ari buhagarare bo umutari nawe waruri aho hafi itira musiribanga iramanuka igera epfo yitigo iguye umushoferi nawe yavuyemo ameze nk'udafite ubwenge muri twese twabonye nta wamufata nyine yamanutse ruguru iriya kuri arumoni araza atangira gusakuma ibintu hano abahereye kuri uyu munyonzi n'umumotari nk'uko mubireba ha hari n'uriya mukanishi amanukana bakururamo hariya munsi y'imodoka abandi basakuma abajyana mu muhanda irabakomeretsa benshi harimo n'uriya wapfuye nyine barebe nimba ari dodani yajyamo ijyamo bazajya bahagera bagabanyije cyangwa nayo iba yabagabanyiriza kuko n'ubundi yigeze kuri arumoni gacika feri ihacika yamajije kuva kuri dodani ya ruguru ndumva aricyo cyakorwa ubwo twakubukaga hano muri aka gasantere ka Karumo mu murenge wa Jabana inkomere zari zikomeje kwitabwaho n'abaganga mu gihe polisi yari igikomeje iperereza ku cyaba cyateye impanuka dore ko umushoferi wari utwaye ipfuso we yari yamaze gukuramo ake karenge BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.